Hello friend and family, ndabasuhuje mwese. Umeze mute? Ngewe meze neza ndashima Imana ndamahoro. Niba uri mushyashya hano kuri icano yacu Janvier TV show, ndagusaba kugira ngo ukore subscribe, ukore like kugira ngo tujye duhora tubana uko nshyizeho video. Uyu munsi ngarutse mu gikoni, nashaka kubereka ukuntu bateka ibirayi. Ibirayi nka bya bindi tujya turya mu kabari. Biharuye twe twabiharuye ntabwo twahase hanyuma tujye kubera ukuntu tujya tubicisha mu mavuta nyuma turaza kubikorera n'ikirungo tubicishamo kugira ngo bihindure ibara. Ibyo byose turabikwereka, komezanya nanjye kugeza tubitangiye kugeza tubisoje. Ibirayi ngibi murabona ko twabitunganyije twabikubye. Ikintu ngiye gukora, ngiye kugenda mbicamo kabiri kugira ngo bize kutworohera kubiteka, kugira ngo bitworohere gushya mu mavuta. Turagenda tubikatamo kabiri. Murabibona rero ko ibirayi byanjye nabikase, nabikasemo ibice, buri kirayi nagiye ngicamo kabiri. Ubu igikurikiyeho twagiye gucisha mu mavuta, murabona ko ni bibisi. Ikintu tujya gukora ni uguhita ducisha mu mavuta. Murabibona rero ko isafuriya yacu y'amavuta twamaze kuyishyira ku mbabura. Uyu munsi tugiye gukoresha imbabura, twashyizeho amakara ari kwaka cyane. Ikintu tugiye gukora ni uguhita dushyiramo ibirayi byacu tugatangira tukabikaranga. Aya mavuta yanjye n'ubundi nari nayatetsemo ifiriti, ubwo rero nifuje ko nakongera nkayakoresha kubera ko ntago nayakoresha rimwe ngo mite nyamena cyangwa nyakoresha ibindi. Kubera ko nari nayatetsemo indi firiti rimwe, niyo mpamvu nongeye kuyifashisha kugira ngo tuyatekemo n'ibi birayi. Urere ikintu tugiye gukora, amavuta ari gushya, ari kugenda ashya gake gake. Ikintu ngiye gukora, ngiye guhita nshyiramo ibirayi byanjye, ibindi muragenda mbibereka. Murabibona, tugiye gushyiramo ibirayi byacu noneho rero muri ya mavuta. Ni uku nguku rwose umuntu akora ibirayi bikaza kumera nka bya bindi tujya turya mu kabari twumva bituryoheye. Hari ukuntu rero nawe wabyikorera mu rugo, ukabikorera abana, ukabikorera abantu bo mu rugo, wabikorera abashyitsi se. Ni uku nguku kandi rwose ndabijeje, imbabura irabiteka neza, ntuzagira ikibazo ubaye ufite imbabura kuko irabiteka neza cyane. Reka turekere ibi ngibi tukomeze tubicanire, dukomeze turindire ibirayi byacu bikomeze bishye mu mavuta yacu. Reka turebe ahantu ibirayi byacu bigeze, tubihindure. Babona ko byatangiye gushya. Nawe rwose ibi birayi uzabyikorere mu rugo, ni ibintu byoroshye. Urabona ko byatangiye guhindura ibara, agahuka inyuma katangiye gukomera, birimo birashya rwose, bimeze neza cyane. Ubu rero ngiye kurindira bibanza bishye neza, hanyuma tuze gushyiramo n'ibindi byasigaye, ubundi dukore cya kirungo cyo kuza kubicishamo kugira ngo bise neza cyane. Guys, ibirungo rero ndi bukoreshe muri biriya birayi ni ibi bitunguru mubona, nakase na poivro, aka ni agatungurusumu nakatakasemo dutoya, hanyuma iyi ngiyi ni magi, ni tuno tumagi tubiri. Ndaza gukoreshamo n'iyi tomato paste, nayo ndayikoreshamo kugira ngo bitukure, hanyuma nkoreshemo n'umunyu mukeya. Ni ibi ngibi birungo
n'ibingibi tugiye kwifashisha dukora ikirungo cyo gukoresha muri ibi birayi byacu. Tugiye kugenda tureba ahantu bigeze, turebe niba tubyarura bihiye, tugahita dushyiramo n'ibindi byasigaye. Utundi turungo ndi bwongeremo kugira ngo bizanemo akandi ka teste mu birayi byacu, ndashyiramo ka black pepper gakeya, kiremo na ka paprika, gatuma nyine bihindura isura kandi kagatuma nyine hazamo agateste keza. Ubona byo turabikoreshamo. Ndakoresha bya bindi naberetse, hanyuma nongeremo gakeya ka black pepper, nongeremo na ka paprika mu birungo byacu. Nagarutse kureba ko ibirayi byacu byahiye rero. Kubera ko nkurikije uko ndi kubona bisa, nkurikije uko ndi kubyumva nkoresheje rushe, ibirayi byanjye byahiye rwose. Byahiye bimeze neza. Igikurikiyeho ni ukubyarura tukabikura muri aya mavuta. Nabibona neza rwose ko byahiye, birasa neza nta kibazo bifite. Ubu tugiye kubyarura tubishyira ku ruhande kugira ngo na biriya bindi byasigaye tutangire nabyo tubicishe mu mavuta. Murabona ko rwose birasa neza, birahiye. Bimeze neza cyane. Nawe ntukazajya ubura guteka bino birayi ngo ubikorere abana, kubera ko abana baranabikunda cyane. Tujye tugerageza tubiteke nta kigoye kirimo rwose. Murabibona. Murabona ko ibirayi byacu bimeze neza cyane. Icyo tugiye gukurikizaho ni ugukomeza duteka n'ibindi, tukaza guteka gukora na kiriya kirungo. Ubu twatangiye gushyiramo ibindi rero kugira ngo ibirayi byacu byose bishye mu mavuta, bishye cyane. Turakomeza tubishyiremo nabyo tubirindire bishye, noneho tuze kubyarura twakoze n'ikirungo duhita dushyiramo. Mu gihe rero bya birayi byacu biri gushya bindi bya kabiri, twateguye isafuriya tugiye gukoreramo cya kirungo cyacu. Ndabanzamo ka tungurusumu, noneho nindangiza kugashyiramo bigeze aha mpite nshyiramo bya birungo byanjye by'ibitunguru na za puwavuro. Maze mbikarange bishye kugeza igihe bisha guhira. Nibishya neza mu kanya turashyiramo ka tomato paste, hanyuma tubone gushyiramo na twa magi na twa turungo tundi naberetse. Mu gihe dutegereje ko ibirayi bindi byacu nabyo bishye, murabona ko nabyo biri mu mavuta bya bindi bindi twakoze rwa kabiri. Ubwo turategereza ikirungo cyacu gishye. Tugiye kukireka tugitegereze gishye tubone gushyiramo ibirayi byacu. Ibirungo byanjye urabona ko maze gushyiramo za maga ebyiri. Ubu ngubu ngiye gushyiramo n'akunyu gake. Akunyu ngiye gushyiramo ni agace kaka, ntabwo cyuzuye cyane kino kiyiko. Kubera ko twashyizemo magi ubwayo ni umunyu. Noneho reka nshyiremo na twa turungo tundi nababwiye. Ka paprika ndashyiramo kangana gutya, karahagije. Hanyuma mpite nshyiramo na ka black pepper nako gakeya, bituma ibirayi byacu biryoha pe. Ndashyiramo nk'aka ngaka, ubundi nkomeze mbivange neza. Urabona ko ka paprika gatumye hazamo kandi kabara, kandi karatuma binaryoha, karatuma ikirungo cyacu kigira teste nziza. Urabona ko ibirungo byacu bihinduye akabara, birasa neza cyane. Mu kanya gatoya ndahita nshyiramo ka tomato paste. Ikirungo murabona ko cyahiye neza. Ubu ngubu harageze ko nsukamo ibirayi byacu.
birayi mbanjemo bya bindi twabanje guhisha mbere ubu ngiye kwarura n'ibindi bya bindi biri mu mavuta urabona ukuntu bihise bihindura akabara nizere ko muri kubibona neza bihise bihindura ibara ariko dufite ibindi birayi bikiri mu mavuta bigiye gushya ngiye gukuramo Guys, murabibona rero ko ibirayi byacu byabonetse birasa neza cyane biraryoshye pe biranahiye icyo cyo ndakibijeje murabona ko byahiye birimo ikirungo cyacu bimeze neza mwakoze rero kunkurikira mwakoze kubana nanjye muri video yo guteka ibirayi byo mu bisa nk'ibyo mu kabari ubwo rero naho utaha tuzasubira ariko wibuke gukora subscribe kugira ngo tujye duhora tubana kuri Janvier TV show mwakoze cyane naho ubutaha ciao